Muraho neza abakunzi ba Gikundiro, muraho neza kuri channel yanyu y'amakuru ya Rayon Sports. Uyu munsi turaganira ku mukino ukomeye Rayon Sports yahuye n'ikipe ya Sudani. Niba ukunda Rayon Sports rero iyi video ni iyawe, reba uko byagenze ku mpande zombi kuko hari ibintu bigera muri bitatu bikomeye tugiye gusesengura. Reka dutangire tureba abakinnyi babanjemo. Twabonye nka Richard wari wambaye nimero 6 mu mugongo wo hagati. Uyu musore atangira atanga icyizere ndetse imipira ye irasobanutse neza, yabaga isobanutse mu mukino wose, ndetse uko umukino wagendaga utera imbere wabonaga yuko uyu musore afitemo uruhare rurerure cyane kuri buri mupira wose wabashaga kumugeraho. Hano turabonamo na Rane wari wambaye nimero 14, yari afite umuvuduko kandi yagerageje gushaka ibitego ku rwego rwo hejuru. Igice cya mbere rero cyari gikomeye, amakipe yombi yari yiteguye neza. Twabonye imikinire ya ba myugariro, ba kapiteni ndetse n'abandi bayobozi bagiye batandukanye. Abafana nabo ku rundi ruhande bari badasanzwe, aho bavuzaga amavuvuzera n'amakondera, ibishyongoti n'amatoroshi menshi cyane hirya no hino mu kibuga cy'umupira w'amaguru. Reka turebe bimwe mu bintu twaba twarabashije kwigira muri uyu mukino wahuje aya makipe. Ikintu cya mbere ni ubwuzuzanye hagati y'abakinnyi. Twabonye pasi nziza cyane kandi abakinnyi barumvikanaga neza. Hanyuma ikintu cya kabiri, imbaraga, nta mupira wagwaga hasi cyangwa se ngo upfe ubusa, aho Richard na bagenzi be bari biteguye neza kandi bagaragaraga neza. Ikintu cya gatatu ni ku ruhande rw'abafana. Mwebwe mu bakinnyi babanje mu kibuga, imbaraga bari bafite wabonaga ko zituruka cyane cyane mu bafana, ariko turacyafite aho gukomereza. Hanyuma Rayon Sports ikaba yaragize amahirwe yo kugera muri kimwe cya kabiri cyangwa se kugera kuri finali y'igikombe cya Sekafa Kagame Cup. Uyu mukino ukaba uzaba ejo ku wa gatanu, mukaba muwutegeranyije amatsiko. Hanyuma rero wakwandika muri comment nimba iyi nkuru hari icyo uyitekerezaho cyangwa se uyu mukino, kugira ngo dukomeze gusangira ibitekerezo hamwe twese. Mugire ibihe byiza.